Isezerano rya kera, igitabo cya gatatu cyanditswe na Mose cyiswa Abalewi. Igice cyawo ni cya gatanu, umurongo waho ni uwa cumi na gatatu. Haragira hati: nuko umutambyi amuhongerera impongano y'icyaha yakoze cya bene ubwo buryo, maze uwo muntu azakibabarirwa. Ifi isigaye ibe iy'umutambyi nk'uko biba ku ituro ry'ifu ridaturirwa ibyaha.